Ubigenza ute iyo ab'isi bagushojeho urugamba? Ubigenza ute iyo akaga kagusanze iwawe, nyamara ako kaga atari wowe ugateje? Nta cyaha wakoze, ntawe watutse, ntawe wakubise, ntiwabihisemo. Mu by'ukuri utewe utazi ngo birava he, biragana he. Muri ibyo bihe by'amaga ubigenza ute? Urugero, nk'uyu munsi wa none, kuri iyi saha, hari umuntu wowe ubwawe uzi uhangayitse, uri kunyura mu bihe bimukomereye cyane. Buriya mu by'ukuri ihame twagakwiye gushyira mu mutwe wacu, ihame twagakwiye gushyira mu mitima yacu, ni uko muri iyi si hagomba kubaho ibihe byo kubabara, muri iyi si hagomba kubaho ibihe by'uburibwe. Twagakwiye kwitoza ko hagomba kubaho ibihe wumva ubuzima bukubihiye, ibihe wumva ubuzima ubuhaze, kuko niko isi imeze, isi niko iremye. Umva, ibyo byemere, bigomba kukubaho. Ugomba kubabara, ugomba kunyura mu mage, kereka ahari niba utarabyawe n'umwana w'umuntu cyangwa ukaba utari mu isi. Ahubwo nyuma tukibaza ngo: ese bya bihe bikomeye, bya bihe by'amage nibitugeraho tuzabigenza dute? Tuzabyitwara mute? Bya bihe by'umubabaro, ka gahinda, bya bibazo, ka kaga nikadutera, ese tuzabyitwaramo dute? Nicyo kibazo twagakwiye kwibaza, kuko ibibazo byo ntitwabihagarika, imibabaro ntitwayihagarika, iyi si niko iremye, bigomba kutubaho. Ahubwo twibaze ngo: ese tuzabyitwaramo dute igihe bizaba bitugezeho, bitwatatse? Mwene data, mwene mama, sinzi ikiguhangayikishije uyu munsi. Mugenzi wanjye, sinzi icyo uhanganye nacyo, sinzi intego uharanira kugeraho, sinzi icyo ushaka gukabya, ikikuraje inshinga cyose. Gusa icyo nzi ni uko ntabwo bipfa kwizana, my friend, ntabwo bipfa koroha, ntabwo bihora ari isukari. Rimwe na rimwe isi ikunywesha umubirizi. Rero birakwiye ko urwana, birakwiye ko ugira ukwizera, birakwiye ko ushikama ukagira ukwizera muri wowe. Mu bihe bikomeye utegetswe kurwana n'imbaraga zawe zose, ukarwana ubudacika intege, kuko kujenjeka kwawe ni ubusa, gucika intege kwawe ni zero, kuko isi ntabwo ibyitayeho, isi nta mpuhwe igufitiye. Niba utirwanyeho rero, aho gukira uburibwe urimo kubwiyongerera. Rero sigaho, wicika intege, hatana, buretse gato kuyamanika, kuko n'ubundi ntabwo ari byo biza kuguha umutuzo. Biriya bafite, biriya bagezeho, nawe wabikora, wabishobora, wabigeraho. Wowe gira ukwihangana, ushikame, uhatane, mbese uba uretse gucika intege. Ibidutera stress, ibidutera umuhangayiko, ibidutera ubwoba, ahanini nyirabayazana wabyo si ibibazo nyirizina. Nyirabayazana w'umuhangayiko tugira ni uburyo twakiramo ibibazo byatwatatse. Amagorwa si ikibazo, kuko amagorwa agomba kubaho mu gihe ukiri mu isi. Ahubwo ikibazo ni uburyo ufata, uburyo wakira ayo magorwa muri wowe, uburyo wakira ayo magorwa mu mutima wawe, mu bwonko bwawe. Igihe akwatatse nibyo bikwangiza. Ese ubyakira ute? Ibibazo nubyakira nk'ibigomba kugusenya, biragusenya. Ibibazo nubyakira nk'ibigomba kukubaka, birakubaka. Niko kuri, byose ubifite mu biganza. Hitamo kwemera ko amakosa, ibibazo, akaga, agahinda bikwigisha, bikaguhereza isomo, bikubaka, cyangwa se uhitemo bigusenye, bikurimbure. Amahitamo ni ayawe. Ese ukeneye ko ibyo bibazo biguherana? Ukeneye ko bigusenya, cyangwa se ukeneye kubikuramo isomo bikakwigisha? Ukeneye kwigira mu makosa yawe, ntabwo ukeneye ko ibyo bibazo bigusenya. Tuza gato utekereze ku magambo asohoka mu kanwa kawe. Ese ni amagambo yubaka cyangwa ni amagambo asenya ubwayo? Kuko buriya benshi ntabwo bazi imbaraga z'ijambo. Ugasanga umuntu ngo: "Baranyanga, ndi umukene, njye navukiye ahabi, ndi nyir'ibyago, abandi bana bavutse neza", n'ibindi ntarondoye. Reka nkubwire, uko ukomeza kwiyaturiraho ibyo bigambo bibi, ntuzatungurwe no kubona aribyo bibaye inkuru y'ubuzima bwawe bwose. Ushobora kubipinga kuko wenda utazi imbaraga z'ijambo. Gusa ibyo reka tubireke. Ese niba ibigambo bibi, ibigambo bisenya ari byo bituruka mu kanwa kawe gusa, urumva wakwiyubaka ute? Watera intambwe ute muri wowe ndani ndani, ibikurimo, ibigusohokamo ari ibisenya gusa? Wowe muri wowe ndani uri amatongo, none ngo ushaka kubaka kandi we warasenyutse. Mu magambo make, niba ushaka gutsinda, banza utsinde muri wowe, kuko byose bihera muri twebwe. Banza wiyubake muri wowe mbere y'uko ushaka kugira ibindi bintu wubaka hanze. Muri make, urabanza witsinde wowe ubwawe mbere y'uko ujya guhangana n'ibibazo byo hanze ngo ubitsinde. Ibibazo bikuri imbere, ijambo uvuge ribe ijambo rirema, apana ijambo ryo gusenya. Ibiguturukiyemo bibi byo kubaka, kugira ngo nawe ushobore kubaka. Ikindi, reka ubwoba, reka gutinya, my friend, reka ubwoba. Buriya kuba ibintu bitinyitse ntaho byanditse ko nawe ugomba gutinya. Nibyo, biteye ubwoba pe, ariko ntabwo ari wo mwanya wo guha intebe, ntabwo ari wo mwanya wo kwimika ubwoba mu mutima wawe ngo buganze muri wowe. Kuba ibicantege bije ntibisobanura ko ari wo mwanya ubonye wo gucika intege muri wowe. Ibicantege nibyo byaje, none se nawe urabyemerera? Ushaka uri gukorana nabyo, ufitanye gahunda, uri gucika intege gute? Nta mwanya ufite wo gucika intege kuko ibicantege bije, kuko nta gahunda ufitanye n'ibicantege, ntabwo ufite gukorana nabyo. Ahubwo nicyo gihe cyo guhaguruka ugahangana. Kwigunga kwawe, gucika intege kwawe ntabwo ari byo biza kuguha igisubizo, kuko umwanzi nta muha agufitiye niba udahagurutse ngo ubyiteho, ubikurikirane mu buryo bwa nyabwo. Ahubwo ugiye gukubitwa inshuro, ibibazo bigiye kukubikira biguheza umwuka. Rero bashapu, bashapu, haguruka, haguruka uhatane, wita igihe, haguruka, hatana kugeza utsinze, hatana kugeza aho wumva ntacyo wishinja kuba utarakoze, ntacyo wishinja ko wasigaje. Wicika intege, wiyamanika, kuko uburibwe ntibuhoraho, buraza ariko nyuma bukagenda, uburibwe bugashira. Ikintu cya nyuma, wibuke ko iyi si inshuro ya mbere urize, si inshuro ya mbere ugize amarira, iyi si inshuro ya mbere bakurwanyije, iyi si inshuro ya mbere baguciye intege, si inshuro ya mbere bagusubije inyuma cyangwa se ubuze amafaranga, si inshuro ya mbere uburwayi buje. Bisobanura ngo rero n'ibi bigomba gushira, ntabwo ari byo bigomba kubaho akaramata. Amaherezo bigomba gushira nk'uko n'ibindi byashize. Ndetse n'ubwo uyu munsi ubibona nk'umutwaro ukuremereye, hari igihe kizagera ubone ko wari umugisha wihishemo, umugisha wari ubyihishemo, wari uwihishe muri ibi biri kukugora uyu munsi. Nudacika intege, bizaba impamo, uzabigeraho, kandi abagupinga bose, abakurwanya bose, abaguciye intege, uzabemeza, bazakwemera, kuko uzaba uberetse ko bibeshye. Wowe icyo usabwa, gumamo. Icyo usabwa, komeza uhatane. Nutuza ukishakamo imbaraga, uraza gusanga ko uri umunyembaraga kurusha icyo kibazo ushaka gukemura, uri umunyembaraga kurusha icyo kibazo kiguhangayikishije. Imana ntiyaguha ikigeragezo utabasha. Ibigeragezo iteka n'iteka biza kugira ngo biduhishurire imbaraga twifitemo tutazi, nyamara Imana yaraziduhaye. Si igihe rero cyo gucika intege, ahubwo ni igihe cyo korosora imbaraga Imana yaguhaye, ugahangana n'ikigeragezo.